amahoro y'Imana niyongere abana nawe inshuti ya Kigali Social Trend ni by'agaciro kuba wahisemo kubana natwe n'utarakanda subscribe abanza bikoroha hasi tujye tubana mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Munsi amakuru y'imyidagaduro yazengwa ku mbuga nkoranyambaga. Turahirwa Moses wa Moshions yongeye gushyira hanze ifoto yambaye ubusa buri. Turahirwa Moses washinze inzu ihanga imideli ya Moshions yongeye kuvugisha abantu yifashishije imbuga nkoranyambaga ze ashyira hanze ifoto yambaye ubusa buri. Iyo foto Turahirwa yasangije amukurikira bigaragara ko yafashwe ubwo yari avuye muri piscine mu gihe wamufotoye yamuturutse inyuma afata ifoto yambaye ubusa buri. Uyu musore ukunze kurikoroza ku mbuga nkoranyambaga yaherukaga gusohora amafoto nk'aya mu ntangiriro za 2023. Icyo gihe yari yasohoye ifoto byagaragaraga ko yafashwe mu buryo busa n'ubwateguwe kuko uyu musore yari ahantu hameze nko muri studio yifashe nk'umuntu uzi ko ari gufotorwa koko. Mbibutsa ukanda like, subscribe ndetse na follow please kugira ngo tujye tubana mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Icyakora iyi foto yari yabanjirijwe niyo yari yafashwe mu mpera za 2022 ubwo yasohoraga andi yambaye ubusa yakinze umwenda ku myanya y'ibanga.